KT Radio. This has got to be the saddest day of my life. Uyu ni umunsi uzambabaza cyane mu buzima bwanjye. I called you here. Elle était la première qui comptait vraiment. Niwe wari wagaciro byukuri. Hashize amasaha 7 n'iminsi 15. KT Radio. Emera umunde cyangwa undekiye. Uyu ni umwanya w'indirimbo zisobanuye kuri KT Radio.